Waramutse neza. Sawa sawa sawa. Ngo wihuta se? Ndi kwihuta ubu ngubu, ngiye gutegura imyenda y'umwana agiye kujya ku ishuri. Ariko uzi ko kuno munsi ari ku itariki 2, mwana? Ni ku itariki 2. Ubu ngubu umwana wanjye nawe maze igihe mushakira utunifomo, ubu ngiye kugenda ngiye bitemo. Gerayo, gerayo, nanjye reka tugere. Natwe no kwitegura rwose. Wihute. Igihe cy'amashuri cyageze. Jewe ariko se ejo wabonye comedy twakinnye ejo bundi? Narayibonye. Wabonye idatwika se? Ubwo ubu ngubu ni ugusubira ku ishuri vuba. Kareka, njye si ibyo ku ishuri ntabwo nkibirimo. Ubwo papa yagiye. Njyewe ndimo ndakina comedy, ndi gutwika ngo ku ishuri ntaho nzasubira. Papa yagiye kugura inifomu, uzajyayo. Ndi kwinjiza wicaye ahangaha wowe aho hose. Ubu nawe kuri 25 uzajyayo. Ntaho ndajya. Papa Ntaho araza nzajya. kujyana nawe. Uzasubirayo. Ntaho nzajya mwana, jya ureka. Uzasubirayo ku ishuri. Kare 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 kare, ntabwo najya ku ishuri. Ntabwo wajya ku ishuri? Aya papa, njyewe nakinaga niwe, ariko ngiye ku ishuri ntabwo najyayo rwose, ndumva kujya ku ishuri ntabwo bindi. Ngo ni uko mumaze igihe ngo mwicaye ahangaha. Ubwo ni itariki 2 zageze. Ahubwo tumujyaneyo. haguruka ujye kwitegura, ahubwo naranguze ibikoresho. Ase papa, misengera none hasi. Gera vuba. Ukuntu mba papa wazanye ibintu ngo byo kujya ku ishuri Ni ntabwo ukujya mba nawe uzajya buri munsi ubu se Akira. nta Akira, ambara vuba vuba, bari imyenda y'ishuri vuba vuba. Papa, kuko ndagiye. Gera vuba ewe cyane, cyangiye kwigira ibiraha, maze igihe uzinduka ugiye gukina ibintu by'amakomedi. Ariko mama umbangamiye. Ntabwo ibintu by'amakomedi biruta amashuri we. Ambara vuba imyenda y'ishuri. None se ufite amafaranga utiga ntabwo wabaho? Ufite amafaranga ukiga. Aho wakoreye se wakiyangara? Iyi kabutura se yo ndayambariraho? Ambariraho, ntari buze. Oya, ni bogisi. Akira, gira vuba vuba kandi nta bintu byo gutinza, gira vuba vuba, ambara Si imyenda iki y'ishuri vuba vuba. gikabutura wadodesheje kingana n'icyawe? Wowe wadodesheje iyanjye. Aya mama murambangamiye, si iki kintu kingana uku nguku? Ahubwo Ase tukujyana. papa, nta n'umukandara? Umukandara? Ih, Ambara nyine wowe, banze wambarire mufu akarasi ko gutinda amasaha, uragira ngo bisi gusiga. Zana tumutware. Ubu si ni ishati cyangwa igitenge? Dore kubera coronavirus amafaranga yose twarayakoresheje, urajyana kano gakeka n'iyi shuka. Ese papa, ubwo nibwo ndajyana uzajya umukeka? wiyorosha. None se wakanga kujya ku ishuri ngo nta bikoresho ufite? Ndajyana. Akuriramo ibyo bintu. Papa, ubundi abandi bana ku ishuri baba bambaye twa twenda duto tubegereye, none reba ikintu wadodesheje. We, iyo myenda niyo myiza uzakuriramo minini. Ariko papa, ubu ngubu babuze amafaranga yo kudodesha iyi. Ubwo n'amasaha ari kudufata. Kandi rebera ikintu ngo mugiye kujyana ku ishuri, use iyi niyo matora. Ayo wakoreye se wayashyize? Fata, akira, akira, akira vuba. Turanishuka, genda. Ariko mwambangamiye, usa nkaho ngaho ugiye gusigara aho ngaho ukora iki? Genda nawe kuri 25. Nta ntuzajyeyo, mba ngiye kwikinira comedy. Bo, dore na Colgate uzajya wandikira ku iki ngiki. Nta bintu byo kwitwaza ngo coronavirus ngo yatumye ngo Mbese mubura papa yari amafaranga, amakayi. ngo mubura za n'ubupfukamunwa kamwe uzajya ugakoresha mu cyumweru cyose, ugafure uhite ukoresha n'akandi. Si ngo ubu burahagije, ubu burahagije. Iyi na Colgate, tugende, ambara inkweto tugende. Papa, Gira izi nizo nkweto ndi bujyane? Gira vuba. Papa, izi nkweto nizo ndi bujyane? Uhite bisi itagusiga. Gusa papa, kuko turagiye. Uhite bisi itagusiga. Ayele o, ibosi o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn, ó sì nìyẹn. Shaka n'izi. Ahubwo wowe ugiye kugenda mu rugendo ugakwiye kuba wambaye agapfukamunwa. Ikintu, ambara agapfukamunwa. Tujya dusubira mu Yewe mwana we. Eh. Amahoro, amahoro. Amahoro, amahoro. Kabongo. Ese ko mbona mufite udukoresho, mugiye he? Ntabwo wabikoresha, umwana agiye ku ishuri ubu. Kandi ko kejo ni ku itariki ya 2 niho amashuri azatangira. Eh. None se n'umukeka se? N'umukeka. N'umukeka ni matora. Koresha byarabuze. Umukeka, none se ubu niba azaza aryama ku ishuri? Cyane, none se iyi coronavirus yaduhishize. Aya, Aya, amakuru umva, reka siba mbabwire. Rwose reka mbabwire, twaba abakire twaba iki, none se nta gakapu, nta kintu, nta dukweto. Twose twose natumushyiriye. Aya, reka nkubwire, reka nkubwire. Mwana, ni ukuri ko Imana ibikoresho ntabwo bihagije. Ubu se abandi bana bazazana za matera, bazana matera ku ishuri, umuntu aryama ku mukeka ko rwose ari mu musigiti agiye gusa. Iyo umuntu Erega korona virusi yadusize iheru heru Oya. nawe. Oya, nubwo ari kabo ntazi kukuye. Oya, shaka ukuntu wipfundanga, ndabizi ufite ihene, ugurisha nk'ebyiri umwana umubonere n'akamatera, niyo kaba 10,000. Ubu ngurisha ihene yanjye? Ni ukuri ko Imana ayigura. Ubu se mukeka ku ishuri nta nubwo diregiteri yanamwemera, n'ubundi baragenda uramuha aya matike, agerayo bahita bamukugarurira. Ntabwo byakunda rwose umukeka ku ishuri. Harya ubu habaye akamatera kangahe? Ni guhera ku 10,000, 12,000, 20, biterwa nyine ka sepureka. Cyana kinsize iheru heru. Oya. Korona virusi yasize iheru heru nawe usize Ni iheru ukuri, heru. ni ukuri, ni ukuri. Ngasa wagenda ugerageze upfunde imitwe. Saka ndebe ko Ntabwo nagurisha ako gahene. Oya, kagura. Ayẹlẹ o, ìbò sí o.